Bimeze bite se? Sister arahari? Teta hari ahantu agiye gatoya. Uwamutegereza se mwana, nyina w'akantu k'agasaro. Ntabwo bizi ko ari bugaruke vuba, niba umutegereza nta kibazo, ngo niba umutegereje. Yeah, bambwiye kuzakira n'ubuvuzi amashuri n'imisozi, nta n'ijana ugira mu mufuka, bakuvuka ndagiye nyanya na mituyu n'ay'ubufu, kandi uri kuba sogokuru n'umwe wanyemye urukundo abuze umugabo ari kuba. Ari gukomanga buri kanya da. Nani? Teta arahari? Teta se? Teta hari ahantu agiye. Wamunindiraho gatoya se? Sinzi nimba wabasha kumugarura kabisa, ariko ashobora gutinda. Nta kibazo, ariko namutegereje. Murindira nta kibazo, njye. Sawa, arakoze. Kuva nakubwira ko ngukunda, mpamya ko bitazahashira, yeah. Nkuko nta segonda rishira ntagutekerejeho, nikaba nibaryana inzara, yeah. Ukugukunda kwanjye. Yes bro. Bibs. Fresh. Teta areze? Hasi ko numva mwese muri kuza mubaza Teta, Teta byagenze gute? Eh, hari ikipe imutegereje se? Ndabizi se ko mwese muri kuza mumutegereza, ariko hari ahantu agiye, uramutegereza se? Nta kibazo. Karibu. Rwose nawe ngwino wicare hano. Ngwino wicare hano. Ese ba boss, ko muri kuza mubaririza Teta, yagize anniversaire? Ni njye twari dufitanye gahunda. Mwese muba mufitanye gahunda ko mutungura? Ndeba cyane. Nanjye nawe mfite gahunda. Nande na Teta? Na Teta nyine. Nanjye twari dufite gahunda. Ahubwo se wowe muziranye mute wa? Noneho Teta ni wanted, ko numva mwese mufitanye nawe gahunda. Wapi man, njye wamushaka. Nanjye namushaka. Teta ni wanted, ko mbona muri kumushaka mwese? Ese wowe ko wikura? Ahubwo se bro, wowe uje girlfriend wanjye man, dufitanye gahunda y'ubukwe. Nanjye mfite isaha yari yamara. Man, ahubwo nshaka kumenya. Genda gake. Wari kumbwira ni be wawe man. Baby wanjye man, kumbwira ni be wanjye we man. Bite zawe man. Wiserere hano, wiserere Baby hano. wanjye man, bari kumbwira ngo ni be wawe man. Umva we. None se umva. Ahubwo bro, winezeza imbeba man, winezeza imbeba wowe man, waretse. Oya man, njye mbwira baby wanjye man, murambwira. We, umva. None se bite byanyu man? Baby wanjye man, murambwira ngo niki se man? Umva. Hey, umva. Kurwanya sisters. Umva. Njye baby wanjye muri kumbwira ngo man. Umva, kaze mpamagare mama. Kaze mpamagare mama. Baby wanjye man, dufitanye gahunda yo kumana. Bite byawe man? Bite byawe man? Man. Man, dufitanye gahunda man. Bite byanyu man? Man, Mama, ngwino urebe ibintu bibaye hano. Wa mukobwa wawe. wowe mukobwa man. Umva. Uri kurwanira umukobwa wacu. Izi nzererezi ni izahe? Bite byanyu? Nta kibazo gihari mama, nta kibazo gihari. Hano muje kwagira gute? Muje kurwanira mu rugo? Njye nari nje kureba ko njye n'iki. Teta wanjye wa wundi wanyijeje. Teta wawe. Teta wanjye. Bro, subizi bro. Izi mayibobo. Teta ni shushu be wanjye. Teta ni shushu be wanjye. Aba ngaba ni imbobo. Iyi ni imbobo. Shushu ni shushu be bro. Shushu be. Njye ni shushu a wanjye. Izi mayibobo. Shushu a. Uyu nguyu mubona yirirwa Njye ni inzererezi. Njye ntabwo ujya umbona agenda. Njye mfite akazi, ndakora, meze neza. Nawe w'umusa. Uyu ni umusaza afite Oya, ntabwo n'umugore. ndi umusaza. Afite n'umugore w'ingwimere. Njyewe ndi umwana w'imfura mwiza. Ako bofre. Oya. Bofre, reba. Si njyewe Ntabwo mbazi. Njyewe Ntabwo mbazi. Ubundi mayibobo zijya. Ikibasumba cyanjye. Njyewe naje kureba. Njye ntabwo ndi impungu, njye ndi umuntu wibashe. Njye yambwiye ngo nze murebe. Njye yambwiye nze murebe. Batahe batahe batahe. Mugende mugende. Mugende mani, mwe mugende kubijyanye murashaka iki hano mani? Mugende mani, bite byanyu murashaka iki hano mani? Njye mfite shushu wanjye. Njye ntabwo nagenda nabonye. Ndeka ngufashe tu. Mugende mani. Utonyera ku murongo wowe. Uramuzi se? Utonyera ku murongo. Oya mbabarira. Bajya kubafungisha. Mbabarira mbabarira ndagusabye imbabazi. Suri bofesi, suri bofesi. Kubita ikintu bana, icyo kibisatsi biri. Suri bofesi. Mukubita imeri. Mukubita. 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 Ibintu by'ibirasa. Kibirasa. Kiba kiba kitugera. Ariko nimugere hano sinibuze kubona. No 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 no. Nabonaga biriya bisatsi nkabona wapi kabisa. Ariko n'ubu ni iki? Nta kintu. Ukuri twe turi abana beza, ngo turanasenga na buriya. Ubundi teta tuba tubahaye agacyayi. Bombo clap. Bombo clap. Jesu. Wasanga kindi byikariso iki Jesu. Hano nawe mu rugo? Sawa sawa. Nje ndi super number 1. Ajay Devgan. Sharukani mu bitoki. Mabukwe ndahita mwemeza. Ubundi mabukwe ngiye kwita mukubitira ndavuga ati inka zose ndazitanze. Ndahita mubona nje ndamwemeza. Sawa reka bazadufungurire. Umva n'inka zitari zanjye ndazitanga. Jesu! Ndazitanga. Wewe ntabwo tuzongera bivuze ngo sinzongera kubabona mu rugo rwawe. Tubabarire mwe. Ntabwo nshaka mu rugo rwawe. Undi munsi. Uyu ni muramu wanjye. Muramu wanjye. Uri kurwana nka chicken wings. Ngo naguze mama wanjye. Hey! Aye mi ba mi. Oh shit! Surprise motherfucker. Hey! Agiye he? Umva shira wanjye umugize ute? Agiye ari hehe? Twari turi kumwe hano. Ari hehe? Ari akantu nta kantu k'akagabo mbonye aha ngaha muri kumwe. Nta kantu mbonye kari kageze aha ngaha. Kari hehe? No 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 no. Mama wawe ni ikiginonisi. Arakubita.